Amubonye yakara katebeje. Umusaza yakamwana Kongo, kipe yawe yishe indi kipe. Kongo yawe. Narebye iyo match. Wari kuri uruhe ruhande, Portugal cyangwa ni Congo? Nshaka kuryama bya danger. Ivete, ndabona umpamagaye. Naraye mu mayoga. Allo? Hey! Umva. Hey! Tanga ifasha. Mbwira Fiyete, nkeneye umwanya umwe nkazajya aho Tanga mbona ifasha. Nanga ku cyumweru. Ahubwo hari umunsi umwe nzakuzirikira mu nzu, mfate ikintu bita umwuko. Kwa abagore ko Nguhane. bafuhira. Nguhane ku buryo. Allo? Umucisha akanyabu. Allo? Nzafungura radiyo. Wese ko utarimo kuvuga? Ngo hagire uwumva. N'ibibazo uzaba ukoze icyaha wabigambiriye. Kandi ndi Allo? kubitekerezaho, umunsi nzanabikorera, kandi ntabwo byarenga iki cyumweru. Wowe uri karashika irenze yo mu bya hariya ruguru bahita. Dore nkake se. Ariko Ariko ubundi ubukene. Nzakugurira ni buda nzaba mbagaze neza. Zo mbona muri ibi kare. Yego, iyo bayita neutre. Azanye amashurujipo, ariko iyo shurujipo yayikuye ibaga wenda na jipo yashaje. Si ibirozi byo mu Bakiga se? By'ibyumba cyangwa n'umunyagisenyi. Amubonye yakara katebeje. Umusaza yakamwana Kongo, kipe yawe yishe indi kipe. Kongo yawe. Narebye iyo match. Wari kuri uruhe ruhande, Portugal cyangwa ni Congo? Nshaka kuryama bya danger. Ivete, ndabona umpamagaye. Naraye mu mayoga. Allo? Hey! Umva. Hey! Tanga ifasha. Mbwira Fiyete, nkeneye umwanya umwe nkazajya aho Tanga mbona ifasha. Nanga ku cyumweru. Ahubwo hari umunsi umwe nzakuzirikira mu nzu, mfate ikintu bita umwuko. Kwa abagore ko Nguhane. bafuhira. Nguhane ku buryo. Allo? Umucisha akanyabu. Allo? Nzafungura radiyo. Wese ko utarimo kuvuga? Ngo hagire uwumva. N'ibibazo uzaba ukoze icyaha wabigambiriye. Kandi ndi Allo? kubitekerezaho, umunsi nzanabikorera, kandi ntabwo byarenga iki cyumweru. Gutekereza ibiki? Sawa. Mbese Ivete, ndacyari kumwe nawe kuba Hari mpamagaye. ibisobanuro se njye ngusabye? Turi mu masosiyete amwe. Ko ngewe icyo nzakora ari icyo, nzafata inkoni nziza ariko ndende. Zuba Delphi, saa saba wampamagaraga ngo ni nkoheza ya mitsingi. Wanjyegera nawe, naguhamagaye saa 3. Nanone wongeye kumpamagara nyuma. Ziba nkuhamagara. Saa Nkubaza sita. iki kandi nabyaye? Wampamagaye mani. Ubu wowe wampamagaye saa 10, siko mbona wavuvutse nk'intuza yabuze ikinini. Ninyise. Yego, ntuyibwira hano ko mbona watangiye ewe shana nawe imyaka. Ni amavuta ntisize mani. Imyaka irakujyanye. Namwe izabajyana. Wagiye kenshi k'ubusa. Sida iraguhitana. Ndi wowe watangiye ibinini se? Yaba atarwaye sida se kandi turarana? Kandi urayirwaye. Anjye ni ngande. Inzovu barakoroye. Naramwokeje. Aho ngubu nasigaye yose abantu. Wacecetse. Hari ubwo se ikiganiro kiratangira? Yatangiye, uzi ko ubu bariya makuru, uzi ko wagira ngo uri ikigoryi, ibyo bumvise bariya nibyo bavuga. Niko Ngo ibi ntayibarusha. Ngatabizi. Bariya se uriya hari uwo nyirusha urimo. Ariko iriya groupe yo hepfo. Ariko imiti igabanya yarabonetse, by the way. Vanessa. Nayo. Iriya Nawe. groupe yo hepfo bavuze ngo bagiye kwa Peni. Ubu nakotsa gute kandi ahubwo se nta n'umwe urimo muzima? Gaye. Ege. Ndakwemera ko uzaza wivuga, ntukamvuge simba ndi kumwe nawe. Nshobora no guhindura sinanageyo ngo ndi kumwe na Nzovu. Ese we Tereza ari? Mwana Tereza urimo kudutindira nawe. Ara.